Abasinziriye na Burinkiki. Ndota agenda atyo kugeza aho yagereye mu gikombe, abonamo abantu batatu basinziriye hirya y'inzira ho hato, bafunze iminyururu ku maguru. Umwe yitwaga Muswa, undi yitwa Bute, uwa gatatu yitwa Ruhangara. Mukristo abonye baryamye batyo, ajya aho bari ngo ahari yabakangura. Arabahamagara ati: "Yemwe abasinziriye muhwanye n'abasinziriye ku isonga y'igiti, nuko nimukanguke tugende, kandi mwemere nanjye ndabafungura iyo minyururu." Kandi ati: "Uzerera nk'intare yivuga yanyura aha, ntimwabura kuba umuhigo w'amenyo ye." Barakanguka, baramureba, bamusubiza batya. Muswa aramusubiza ati: "Simbonye ko hariho akaga." Utaramusubiza ati: "Reka nongere nisinzireho hato." Ruhangara aramusubiza ati: "Ikibindi cyose giterekwa ku yacyo ndiba." Bavuze ibyo, barongera bararyama, barasinzira. Mukristo akomeza urugendo, ariko ababazwa nuko abantu bari mu kaga kameze gatyo batitaye ku kugira neza k'umuntu ushatse kubakiza ku mbabazi, abakanguye, abagiriye inama, yemeye kubafungura iminyururu. Akibabajwe n'ibyo, abona abantu babiri burira inkike y'ibumoso bw'iyo nzira ifunganye kugira ngo bayigeremo. Barihuta, bamugeraho vuba. Umwe yitwaga Mihango y'Idini, undi yitwaga Ndyarya. Bamugezeho, Mukristo aganira n'abarya, arababaza ati: "Murava he, mukajya he?" Baramusubiza bati: "Twavukiye mu gihugu cyitwa Ndirarira, turajyanwa ku musozi Siyoni no gushimirwayo." Arababaza ati: "Ko mutinjiye mu irembo rirasukirwaho ryo muri iyi nzira? Ntimuzi yuko byanditswe ngo: 'Uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, ahubwo akuririra ahandi, uwo ari umujura n'umunyazi'? Uwo mugani usobanurwa ngo: 'Umuntu wese niwe wikiza.'" Baramusubiza bati: "Abantu bo mu gihugu cyacu bose bagira ngo inzira y'iryo rembo ni uruboko, nuko bamenyereye kunyura mu nzira y'ubusamo bakurira inkike nk'uko dukoze." Arababaza ati: "Ariko umwami nyir'ururembo tujyamo ntazabita abaca mu mateka, kuko mucumuye amategeko yandikishije?" Baramusubiza bati: "Ibyo byikubabaza, ibyo dukoze ni umuhango w'ab'iwacu, kandi ndetse tubasha kuzana n'abagabo bo guhamya yuko uwo muhango wahereye kera, hashize imyaka iruta 1000." Arababaza ati: "Uwo muhango wanyu mwaburanywa mwawutsindira?" Baramusubiza bati: "Umuhango umenyerewe ukamara imyaka iruta 1000 ntiwabura kwemerwa n'umucamanza utabera kuhwanye n'amategeko. Kandi ubwo tugeze muri iyi nzira, uko twagezemo kose ntibihwanye. Ubwo turimo, nawe winjiye mu irembo ntuturusha kuba mu nzira n'ubwo twuriye inkike. None uturusha iki?" Arababaza ati: "Ngenda nk'uko mbwirizwa n'amategeko ya databuja, mwebweho mugenda nk'uko mubwirizwa n'ibyo mwibwira by'ubupfu. Nanone mumaze kwitwa abajura na nyiri iyi nzira, nicyo gitumye nibwira ndashidikanya yuko mutazemerwa ko muri beza nimugera aho ino nzira iherera. Mugeze mu nzira ku bwanyu mudakurikije itegeko rye, muzavamo mwenyine mutagiriwe imbabazi ze." Ntibagira icyo bamusubiza keretse kumubwira bati: "Upfa iki ku byacu?" Maze bose bakomeza inzira, ntibaganira byinshi keretse ko bamubwiye bati: "Twibwira tudashidikanya yuko utazaturusha kwitondera amategeko y'Imana neza, nicyo gitumye tutamenya ikigutandukanya natwe keretse uwo mwenda wawe, nawe ntiwawuhawe n'abaturanyi bawe ngo uhishe isoni z'ubwambure bwawe." Arababwira ati: "Amategeko ntazabakirisha kuko mutanyuze muri rya rembo. Nawe umwenda nambaye nawuhawe na nyirahonjya, ibyo byo muvuze ukuri, kuko nawuherewe guhisha isoni z'ubwambure bwanjye. Nanjye nibwira ko ari ikimenyetso cyo kungirira neza, kuko nari nambaye ubushwambagara gusa ntarawuhabwa. Kandi ngenda nihumurizanya, ningera ku irembo rya rwa rurembo, umwami nyirarwo ntazabura kumenya ngo angirire neza, kuko nambaye n'umwenda yampereye ubuntu ubwo yanyamburaga ubushwambagara. Kandi mfite ikimenyetso mu ruhanga, ahari ntimucyitayeho, nagishyizweho n'inshuti y'amagara y'umwami wanjye." Ku munsi umutwaro wamviriye ku mugongo. Kandi icyo gihe nahawe umuzingo w'igitabo uriho ikimenyetso ngo ngende nkusoma umumurize mu nzira. Nategetswe kuzawutanga ningera ku irembo ry'ururembo rwo mu ijuru, ngo umbere ikimenyetso cy'uko nzinjizwayo. Ibyo byose ngira ngo ntimubifite, kandi igituma mutabifite ni uko mutanyuze muri rya rembo rirasukirwaho ryo muri iyi nzira. Ntibagira icyo bamusubiza kuri ibyo, ahubwo barebana baseka. Maze bose bakomeza inzira. Mukristo ari we uri imbere, ntiyaganira nabo, agenda yibwira, ubundi asuhuza umutima, ubundi anezerwa, agasubizwa umutima mu nda no gusoma wa muzingo w'igitabo yahawe n'umwe muri ba bantu barabagirana.